Nuri wa nyogoku? Niriwe. Niriweho? Niriwe neza. Yego, niko nyogoku. Wa mukobwa wo kwa Alexandre, wa undi umucika cumu, uramuzi? Ndamuzi. Mfasha ntabara, ntabara mubwira icyo twakora. Umva uzi kumwuzukuru wawe rugamba ngo yiriwe shodekanye nawe ngo bicaye kumva ya nyina. Yewe ntabwo ngutabara nkurikije ko abo bantu bangiriye neza. Ngo bakugiriye neza? Bangiriye neza. Bampaye amata ndanywa. Bampaye umutobe ndanywa. Ndetse bampaye n'umwana ndaza aho mbere imba. Umva nyoko kurukandira? Wenda kubwira ko umwuzukuru wawe ashodekanye nabo mfite ubwoba ko bishobora gukora ku muryango n'uwo urabashyigikiye. Ndabashyigikiye kubera ko bari beza. Nabonye icyaba kiza ko mwazabanza mukivuganira hanyuma njye nkazajyayo yarabizi uko ndibuze nibyo ejo bwo tuzanye ngutse nzaza mu telefone ndandaza kukwishyura mu gitondo byaba byiza kurushaho hajya ejo muziga ejo tuziga ndatekereza ariko ko amasomo ataratangira neza buriya bizaba serious cyane nko kuwa gatanu ndetse ko ngomba kujya ejo kubera ko ni ngombwa ko mpajya ku munsi wa mbere okay Sabga makuchi musaza beso iso se aracyafunze cyafunze umva rero ndibuka tuko muri gereza iso rafite umutima unangiye
kuba gifunze niwe wifunze ruga ihangane ubuzima burakomeza ngaho nimukomeze mufungure ujye muhage hanyuma karabanziye akwereka aho muza kuryama ubwo muzasezeraho ejo ijoro ryiza ijoro ryiza papa Kabona icyo dupfana ko kiruta icyo dupfa ukaduhumura amaso tukabona icyo dupfana ko kiruta icyo dupfa uwo muti ndawubonye muze munywe umwese uwo muti n'urukundo twakimitse urukundo tukimura amacakubiri mu mitima Kwa kimi turukundo tukimura amacakubiri mu mitima Tukaririmba amahoro Tugasakaza amahoro Tugatura mu mahoro Tugahumeka amahoro Tukaririmba amahoro Tugasakaza amahoro Tugatura Mahoro tukahumeka amahoro Kuki intambara zakomeza kwiyongera Ni kuki ivangura ryahabwa intebe Ishyari n'ubukome Ni kuki byacumbikirwa Ni kuki abantu bakomeza kuzira uko basa ukazira ubwoko bwawe kandi utarabuhisemo ukazira aho wavutse kandi utarahatoye twarera icyo dupfana mu by'ukuri ko kiruta icyo dupfa twarera icyo dupfana Mu by'ukuri ko kiruta icyo dupfa Tukaririmba amahoro Tugasakaza amahoro Tugatura mu mahoro Tugahumeka amahoro Tukaririmba amahoro Tugasakaza amahoro Tugatura mu mahoro, tugahumeka amahoro. Twarebye icyo dupfana, mu by'ukuri ko kiruta icyo dupfa. Twarebye icyo dupfana, mu by'ukuri ko kiruta icyo dupfa. Icyo dupfana mu by'ukuri ko kiruta icyo dupfa
Kamanzi ufite indirimbo nziza. Urakoze. Wayikunze. Burya rero rugamba kuririmba byaje kuba ubuzima bwanjye. Nyuma gato Jenoside irangiye nicaraga mu rugo njyenyine nkibuka urupfu mama yishwe muri Jenoside nkanatekereza ko papa afunzwe mva nta nshuti ngira mu buzima nkagira agahinda kenshi nuko muri ayo majune nkumva muri gihaje mu indirimbo najya mpimba indirimbo zo kwibuka mama n'abandi bazize Jenoside nkawe ndetse n'izindi zo guhumuriza abafite ibibazo nkanjye ndetse n'abandi nkawe babwira ko Imana ihari kandi bakunda hanyuma rero aho papa afunguriwe ayishimira ko nabaye umuhanzi biramushimisha cyane ndetse ampa n'inama yo kuririmba n'izindi ndirimbo zo kunga abantu zishobora kuzana amahoro ku isi nuko ni muri ubwo buryo nahimbye n'iriya ndirimbo nakuririmbiraga ubu rero nijoro hari igihe ibitotsi byanga kuza nuko nakanguka nkaririmba n'ubuzima bwanjye